ni umudamu dutangiranye nawe, ndetse uyu mudamu yatangiye abwira umukozi we ati wari uzi n'ikindi, umugabo wanjye agiye kuza ahangaha ariko nshaka kugira ngo njye nawe tumukore puranka by'umwihariko njyewe. Uyu mukozi ati ugize puranka? Yego nyine puranka. Ese ubundi uyu mudamu puranka agiye gukorera umugabo we imeze ite? Ati rwose puranka niyo nshaka gukora. Ndetse uyu mukozi we ati okay mise mbimenya, ubwo ushaka kugira ngo mbese umukinishe, nabyibagiwe rwose pe. Okay uyu mudamu ati okay ibyo rwose ndi kumva wabimenye ako kantu, ahubwo ntaje gutinda, ngiye kugira ngo ngwe telefone maze ugende ujye hariya hirya utangire mbese ukamere, urabyumva neza, ndetse ibintu byose biri buze kuba ubikamere fresh kugira ngo umugabo wanjye ataza kurabukwa. Kubera iki uyu mudamu ari gukora ibi byose kandi n'umukozi we ari kubwira, ariko uyu mukozi urubize gutungurwa n'ubucucu agenda agira umunsi ku munsi. Bidatinze barakwereka rwose umugabo yari kugenda hariya mu muhanda, ndetse yaraza ahantu umudamu we ari, ndetse uyu mudamu atangira abwira umukozi we ati genda, ikindi kandi genda wishe hariya hirya yari rwose ibintu byose biri buze kuba ahangaha, uze kwifata amashusho ntuze gucikwa n'akantu na gatoya. Ndetse uyu mukobwa hise agenda kugira ngo akore ibintu nyirabuja yaramaze kumubwira. Sasa puranka yari itangiye, umudamu hise yihisha ndetse atangira kubwira uriya mukozi we ati riko ubundi wagenda, genda hirya. Umudamu arangije mbese aripfusha abari ahangaha, ndetse wa mugabo ntibyigeze bitinda, yise aza ahangaha aje kureba umudamu we, cyane yuko yarazi ahantu umudamu akunze kuba ari umunsi ku munsi kugira ngo aze kuganira nawe. Bari abantu bakundana, baraganiraga mbese ku buryo bwose bushoboka, mbese bari abantu ubizerana. Ndetse umugabo yaje atangira ahamagara umudamu we ati hani Nura ari hehe? Umukozi wabo amazina ye yitwa Nura. Ati Nura ko nzi yuko mwari mwazanye ahangaha, ari hehe? Umudamu wapi ntabyo kuvuga, wibuke yuko ari puranka ari kumukina. Umugabo yigeze umudamu we ati umudamu wanjye hani baby. Umudamu yari yipfushije, hano yanjye undebere rwose. Umugabo akomeza ahamagara ariko umudamu aranga rwose neza aripfushagiza, ndetse umugabo amutera ikibazo atereka mbanze ndi mugore wanjye byagenze gute, kubera iki ari ameze gutya? Hani ntabwo uri kubyumva? Sheri ninaje kukureba baby. Wapi? Umudamu rwose arangije arisinzirira, ndetse umugabo atari ku bundi ni igiki kijya mbere, byagenze gute, kubera iki ibi byose biri kuba? Mara yanjye Sheri barakureka rwose, wa mukozi nawe ugikurikiye cya gikoze ukuntu ari gicucu, urebe ibintu cyatangiye kugenda gikora, gitangira kugenda gifotora. Koko umugabo we byari byamuyobeye, ari kuvuga ati koko umugore wanjye bigenze gute? Ukurikire rwose. Ndetse wa mukozi aratangiye guhamagara nyirabuja ati wakigurye we jya hirya undebere. Atangiye kugenda akibwira ngo jya hirya. Sorry ngo ngire gute? Reka nsubireyo. Atangira avuga ati reka nsubireyo. Wa mugabo aba yamuvumbuye, ujya he? Umugabo atangira guseka ati what? Ati no wapi, atanze kundeba ni urebe rwose umukozi urahangaha. Ati rwose apana kuza kundeba kuko ngewe ibintu ndi gukora ni puranka, nge na Mawosha twabipanze tugomba gukora puranka, ubwo reka mbikore neza. Ubwo nuko byagenze. Umukozi atangira kuva mu nyirabuja kandi ari diru bari bapanze. Uyu mudamu biramucanga ati koko mana yanjye kubera iki gikozi koko, mana yewe dufite abakozi koko, ubu si uyu umukozi ni igiki? Umudamu yarewumiwe bitewe n'ibintu umukozi yaramaze kumukorera. Ndetse uyu mukozi ati madamu Abiri umva ryama, komeza uryame rwose njye hariya hirya. Uyu mugabo yitwa Abiri. Umudamu yari yumiwe ati yewe gusa pe mana yanjye ntabwo nari mbizi pe, ntabwo nzi kuri kigoryi. Uyu mukozi ati ushatse kuvuga ngo ki Mabusha bigenze gute? None se dini nge nawe twe twapanze aka kanya uyivuyemo? Umugabo araseka ati cyakora abakozi barahanga, mbese mwe mwapanze kunyinisha mushaka kugira ngo mbese muntu nkoraga puranka, none umukozi we arakwihindutse, cyakora pe sha. Ndetse uyu mudamu ati Nura mereza telefone yanjye ahangaha vuba. Uzi kuri kigoryi mana yanjye abakozi barahakoko, peka umukozi w'ikigoryi. Ibaze ufite umukozi nk'uyu nguyu koko byagenda gute? Ibyo birangiye
ubwo nyine bahise bataba bajya mu rugo iwabo. Ndetse bidatinze umugabo ubwo yari ari mu rugo yise ahaguruka, ndetse hari ibintu bigiye bitandukanye yararimo, cyane yuko yari kwitegura we n'umugore we kujya ahantu gutembera. Ntabwo bari gutina hano mu rugo, bagombaga gusiga babwiye umukozi wabo ibyo ari buze gukora, ndetse bakajya mu nama. Sasa ako kanya barakuri Karu wahamagaye ati Nura niwe uri gushaka? Ati akira telefone, hari umuntu uri kugushaka. Umuntu uri gushaka Nura ninde? Akira telefone, ni umugabo wawe. Kumbe uyu mudamu, uyu mukozi wabo afite umugabo, ariko umugabo yaragiye, ariko aza kwikorera akazi ahangaha. Mbese igihe cyakigeze yaramuhamagaye ati hello baby, hello byagenze gute baby, meze gute? Ndetse umugabo we ati mugore wanjye rero hari amakuru meza nshaka kugira ngo nkugezeho, kandi ndabizi yuko uri buze kuyakunda. Ni ukuri pe, ni amakuru mashya kandi rwose arakureba, ndabizi rwose. Uyu mudamu ati nese nayahe? Mbwira rwose ayo makuru. Ndetse uyu mugabo ati wari uzi yuko ngiye kujya, mbese nari naragiye muri South Sudan. Ubwo rero mu cyumweru gitaha, ahubwo iki cyumweru turi kuvuganiramo, ngiye guhita ntaha. Uyu mudamu ati sheri ni byose ugiye gutaha? Mbega amakuru meza umbwiye. Ndetse uyu mugabo ati okay, ubwo nyine ubwo tuzabonana mu minsi y'ejo cyangwa ejo bundi nibwo nzaba natashye, gusa nzasange witeguye, ibintu byose bimeze neza, biri ku murongo, nta kibazo, kandi urabizi yuko ngukumbuye. Ndetse uyu mudamu ati bayi, nta kibazo, katuze kureba. Sasa ibyo birangiye, ubwo uyu mudamu yari kugenda akora utuntu tw'udutendo mu rugo rw'ahangaha akoramo. Byari ibintu rwose bitangaje, nawe ubwo rwose ndabizi yuko kuba uri kubibona bitangaje koko. Umudamu urahangaha niba ari ikigoryi mu mutwe we ntabwo tubizi, katuze kureba. Ndetse bidatinze uyu mudamu yaje hano atangira kuza gukora amasuku nk'ibisanzwe. Undebera rwose mana yanjye. Ndetse uyu mugabo nawe n'umudamu we ni abantu rwose bahora bahuze mu kazi kabo, barakoreka rwose baje ahangaha, ndetse bafite imfunguzo, mana yanjye. Ariko uyu mukozi wabo yakomeje kubarumbira. Ibyo umukozi bizagenda gute? Tekereza uyu mukozi ari uwawe, ukajya umubwira ibintu byose agakomeza kugenda agutesha umutwe, wabigenza ute? Ngaho mbwira rwose ukuntu wabigenza. Bidatinze undebere rwose, baraje basanga umukozi hano, ndetse basanze nta n'ikintu na kimwe higeze akora. Bagiye mu gitondo baratashye, bageze hano mu rugo, ariko rwose nibwo umukozi ari kuza gukura hano muri salo, ari kuza kuhakorera amasuku. Undebere rwose, madamu yaraje yicara ahangaha, umugabo nawe yaragiye rwose, birashoboka yuko yaragiye mu cyumba cye. Umudamu wananiwe araza ahangaha muri salo kugira ngo abanze no kuganira n'umukozi we, amubaze niba rwose gahunda yamusigiye, ibintu byose yamubwiye gukora niba yabikoze neza. Umudamu wa bosi yaraje yicara ahangaha, atangira guhamagara uyu mukozi we ati Nura, ya myenda wayimeshe, wayifuze? Uyu mukozi Nura ati iyihe myenda se? Ni iyihe myenda uri kumbwira naba nafuze? Mana yanjye. Ndetse uyu mudamu ati se tuvuga yuko ntabwo nagusigiye imyenda ngo uze gufatira amashini, mbese uze kuyimesa? Ndetse uyu mudamu ati no, nta mashini rwose nigeze mbona. Ikindi kandi impamvu nayo nabonye nuko ambwiye ngo iriya mashini ngo niho ubwawe uzajya urayikoreshereza, ngo ntabwo njye ubwanjye nayishobora. Ndetse uratekereza yuko iyo mashini nayo kuyikoresha? Umudamu aratungurwa. Shuwa se ibyo uvuga ni ukuri? Ndetse uyu mukozi ati ibyo nkubwira ni ukuri pe, njye rwose ibyo uri kumbwira ntabwo mbizi. Ikindi kandi ugomba kumenya ko iriya mashini mbese ibyo ni automatique, ubundi irikoresha, sinzi amabuto nakandeho basi, sinzi ko nanayiyobora kugira ngo nyikoreshe. Rero ntabwo nabishobora, nukuri mabuja, ntukomeze kuza kundenganya, njye rwose sinari kubishobora. Umudamu atangira kumva ageze umujinya ati mana yanjye, uyu mukozi ngo ni Nura, iki kintu kuko cyazaga mu rugo rwanjye gishaka iki? Hari igihe rwose umukozi agutesha umutwe. Ndetse wa mugabo atangira kugenda aseka ati yewe ufite abakozi koko ntugasekwe, sinakubwiye ngo nta mukozi urimo? Reba rwose uyu mukozi arasekeje pe. Umudamu byaramuyobeye ati ntabwo byumvikana ko rwose nagusigiye imyenda ngo uze kuyifura, nkaba rwose ngiye kujya mu nama saha izi ngizi, ariko nkabura ikintu nambara. Ni ukuri pe, wa mukozi we urandumbiye, urananiye, niba nzakwirukana niba zagenda gute? Gusa uyu mukozi
mbese umugabo yari yamuhamagaye ati ngiye kuva muri South Sudan, ngiye kuza ahangaha rwose mu gihugu cy'iwacu, ntacyo bitwaye. Ubwo nizere yuko rwose ibintu bimeze neza cyane, katuze kureba. Ibyo byose birangiye, byabaye ngombwa yuko uyu mugabo ndetse n'umugore we bajya mu nama. Ati sheri, wari ugiye kumbwira iki se? Uko ukomeje kugenda uri kumpamagara byagenze gute? Umugabo ati se sheri, telefone yanjye iri hehe? Eko nayo ndi kubona. Nukuri pe, ahubwo se reka mubwire, iki nicyo gihe hana yanjye ntabwo bishoboka. Reba koko ubu nise ntabwo nzi ko rwose aya masaha ariyo turi buze kugira mu nama. Reba rwose nanjye byakomeje kunshanga. N'umuryango w'abakire mbese uhora uhuze mu gihe cyose. Ndetse ako kanya hari wari umuhamagaye, ako kanya yitaba telefone kugira ngo yumve umuntu wari umuhamagaye uwo ari we. Hello, bimeze bite? Okay, sorry umbabarire rwose. Ni boss, ntabwo nari mbizi. Okay, iminota 15 rero ndaba ngeze aha ngaho, ntabwo ndibuze gutinda. Nge n'umudamu wanjye tumaze kwitegura, ntabwo ndibuze kugutinza rwose, ntugire ikibazo. Umugabo niko yamaze kubwira uwari umuhamagaye. N'uwari umuhamagaye barafitanye inama kandi agomba kwijyamo uko byagenda kose. Ati rwose tugiye kuza, ubu ngubu turi kuza, iminota 15 niyo nguhaye tube twageze aho ngaho. Kandi bari kubeshya rwose, ntabwo iminota 15 baba bageze iyo bagiye. Okay, tugende. Ariko sheri, buretse gato hari akantu nshaka kugira ngo ngende nkoze. Akahese nukuri rwose uyu munsi hari akantu nshaka kugira ngo nkore. Ikindi kandi urabizi yuko uyu munsi sibwo tugomba kurya inkoko sheri. Nibyo, nibwo tugomba kurya inkoko rwose. Ahubwo se bibaye byiza tukabwira umukozi akaza gutegura inkoko maze tukaza turi kuyirya, si byaba ari byiza? Ndetse uyu mudamu atangira ahamagara Nura. Ati Nura, akira. Agiye kumuhereza iki? Ni amafaranga yaramuhereje. Ati ayo mafaranga rero nguhaye, urabyumva neza, ujye kujya hanze, ujye kugura inkoko ndetse n'ibirungo byayo. Nshaka rwose kugira ngo uyu munsi tuze kurya inkoko. Niko yamubwiye. Ati nshaka kugira ngo uyu munsi turye inkoko. Ntabwo igeze amubwira inyama y'inkoko. Ndetse uyu mukozi ati inkoko, yego rwose, yesi, iby'inkoko rwose. Ubwo yamusigiye amafaranga. Ati ubwo rero nta kibazo, uze kwitegura turaza gusanga byose bitunganye. Ndetse barakoreka uyu mukozi atangira ahamagara Madamu Abiri. Ati Madamu Abiri, nta nubwo ijya ahamagara mabuja. Uhapi rwose ibya mabuja se arabizi. Ati ushaka kumbwira ngo iki? Mabuja, ntabwo wambabarira ukansigira telefone nkasigara ndi kureba utuvidiyo? Byashoboka? Ni ukuri rwose ndakwinginze. Uyu mudamu ati okay, niba ari telefone ushaka gahakira rwose, gusa ntuse kuyicokoza. Urabizi telefone yanjye ni ya business, nkunze kuyikoresha ibintu bigiye bitandukanye, ntuze kunyicira telefone yanjye rero. Umudamu arangisha aragenda, ndetse asigira umukozi we telefone. Mbese uyu mudamu ni no stress. Umukozi we barasabana, mbese usanga nta kibazo cyabo. Bagiye mu nama, ndetse igihe cyarageze. Ubwo bari bagiye mu nama, igihe cyarageze nyine barataha. Ariko umukozi nawe niko asigaye mu rugo ari gutegura inkoko bamubwiye. Ari kugenda ategura isosi imeze neza, ndetse cyane cyane wenda iyo n'indisho, mbese niko bakunze kuvuga. Indisho hari mu bugari, ndetse ubugari nibwo bumirana n'inkoko rimwe na rimwe, gasanga rwose biri kujyana fresh, cyangwa se n'igitoki hafi aho ngaho n'ibirayi. Ibintu rwose biri kugenda bimeze fresh. Ubwo umudamu ndetse n'umugabo bari batashye bavuye mu nama, ndetse bari bageze mu rugo. Ubwo ako kanya bagombaga kwakirwa n'umukozi wabo akabazanira ibyo basize bamubwiye gutegura. Bamubwiye ko agomba gutegura inkoko, ubwo akaza kubazanira ndetse n'indisho nyine mu biro rusange. Bageze aha ngaha noneho ni abantu bananiwe. Umukozi agomba kwibwira icyo boss na nyirabuja bakeneye. Bidatinze umukozi yaje azanye isosi rwose. Barakoreka yari yagiye ategura ibintu bijyanye n'indisho, mbese nawe urabibona, ibirayi, ibitoki. Anjye rwose azana aha ngaha ati ba boss rero muze kuryoherwa. Baritegereza boss n'umugore we. Si ko twasize tubwiye umukozi ngo ateke inyama, iyi ni inyama. Baritegereza neza. Ati Madamu Abiri, uzisi n'ikindi, reka njye kuzana n'inkoko aka kanya witanyizana. Niko uyu mukozi hise ababwira. Agiye kuzana inkoko kandi yazanye bimwe, ibintu ntiyabizana. Okay, muntegereze rwose, ntabwo ndibuze gutinda. Musigare rwose muri kurya ibyo ngibyo, reka njye no kubazanira inkoko nayo nayiguze. Ntabwo nareka kwitegura rwose. Umukozi arangije ngo agiye kuzana inkoko. Uraza gutungurwa n'ibintu ugiye kwibonera, mana yanjye.
umukozi aragenda ati rwose mabuja ndaje rwose mu kanya nzana inkoko. Sasa ubwo umukozi yaramaze kugaruka, nyirabuja yarikanze, yagiye kubona abona umukozi we azanye inkoko, niba ari isake niba ari inkokokazi, ayizana ari nzima. Ati mabuja na bosi mwantumye inkoko rero dore ngiyi nayizanye. Mwana yanjye, mama yangu. Ati dore inkoko ahubwo ndayishyira hehe? Ndi kumva rwose iri kumbagamira, mwakire rwose. Mbega umukozi w'ikigoryi. Inkoko itangiye kugenda ibagurukaho, barumiwe. Uyu ntabwo ari umukozi ubanza rwose arakaje ku mana yanjye. Tekereza uyu mudamu ndetse n'umugabo we bati ibingibi ni ibiki koko? Ibingibi turi kubonesha amaso yacu ni ibiki? Inkoko nzima. Nese umukozi twasize tumubwiye ngo iki? Ni kwa mukozi we twasize tukubwiye ngo iki? Ati sorry mabuja rero nyine nangiye gusoza gusa nyine mumbabarire. Atangira kuvuga ibintu rwose bidasobanutse. Ndetse uyu mudamu ati nura banza umbwire ibi ni ibiki koko? Ibi ni ibiki ndi kubonesha amaso yanjye? Ariko ndetse uyu mukozi ati mabuja nese si inkoko, sombwe ko umunyagura inkoko se niyo nyine. Gusa umugabo yari yumiwe ati niba uyu ngo yari umukozi dufite nta kundi byari kugenda. Uwo munsi barabyihanganiye, ubwo inzara nyine yarabakubise kubera umukozi wabo mubi. Ndetse barakureka rwose ubwo uyu mugabo yari ari hano ndetse n'umudamu we ari hano, bari mu tuntu tugiye dutandukanye. Ati umugabo atangira ahamagara umudamu we ati baby hari akantu nshaka kugira nkwereke. Ndetse uyu mudamu ati se ni ibiki? Kumbe umugabo hari SMS yaramaze kubona kuri telefone ye yari yishe, ndetse ivuye muri banki ya Amazon. Ati iyi banki ese imyohereje SMS byagenda gute? Ese ibingibi ntabwo byumvikana rwose. Hey, undebere rwose uyu mugabo ati ibingibi ntabwo bishoboka. None se banki gute inyoherereza SMS ndetse nkabona yuko hariho n'amafaranga menshi cyane? Ati sheri vuye nkwereke rwose utagira ngo ndi kukubeshya. Umudamu arangije rwose aragenda kugira ngo ajye kwereka umugabo amwereke ibintu ari kubona. Ibi nabyo muri buze gutungurwa n'ibintu mugiye kwibonera mu kanya gato kari buze. Ati baby dore rwose ubwanjye natunguwe, ibingibi uri kubibona? Itegereze aha ngaha, soma neza. Barasoma. Ese ko turi kubona ngo you have received, ese SMS ivuye hehe? Ntabwo bishoboka rwose. Uyu mugabo ndetse n'uyu mudamu bati ubwo ni amakosa ya banki nyine, wasanga bohereje SMS hano batabiteguye kuko Amazon ntabwo tuyikoresha, nta wamenya. Ubwo ako kanya batangiye kubyirengagiza ati okay ubwo reka dutegereze. Gusa nyine ibingibi ntabwo biri buze kongera. Sasa ubwo ngubwo bari bazi ngo ntabwo biri buze kongera. Nanone indi nshuro ya kabiri bongeye kubona indi SMS iturutse muri banki ya Amazon. Bati ntabwo byumvikana. Ese ibintu turi kubona ni ukuri cyangwa? Umugabo nanone arongera aritegereza ati iyi SMS iturutse hehe ko ndi kubona Amazon ariyo iri kuyandika ikayizana? Ni ibiki koko ndi kubonesha n'amaso yanjye? Ntabwo bishoboka. Umugabo arongera aritegereza arareba. Ukurikire rwose akantu ko kandi ntuze gucikwa aka gafilime ni wowe nagateguriye kugira ngo rwose kaze kukuryohera. Umugabo ati ibingibi ni ibiki koko mana yanjye? Iyi SMS mbona iri kuza buri kanya ishatse gusemura iki? Ishatse gusobanura iki? Umugabo arongera arareba ati ibi ni ibiki? Ntabwo bishoboka. Madamu atangira ahamagara umugore we kugira ngo nawe aze kureba. Umugore ati se nanone byongeye kugenda gute? Panze umbwire. Umudamu araza kugira ngo arebe nanone inshuro ya kabiri ibyari bimaze kuba. Umugabo arasoma abona rwose yoherejwe amafaranga na banki ya Amazon kandi ntabwo ajya ayikoresha. Mbese cyari nk'igitangaza. Umudamu araza ayitegereza ati ntabwo bishoboka. Nese ari yishuwa ibintu rwose ndi kubona ni ukuri cyangwa ese amafaranga yaba ariyo? Ntabwo byumvikana rwose. Ndetse umugabo ati none ni ibingibi nyine tubigenza gute? Gusa nanone nta kuri kurimo. Ese ko ndi kubura ukuntu mbigenza mana yanjye. Ndetse umugabo atangira abaza umudamu we ati fone yawe iri he? Umudamu atangira gutekereza kabiri ati fone yanjye okay sheri ntegereza gato, ntegereza ndaje, reka nzane telefone yanjye rwose nza ahantu nayishyize. Umudamu arangije ahita agenda. Kumbe murabizi yuko telefone ye ari wa mukozi wari uyifite. Iriya mugati mabuja sigira telefone
nsigare rwose ndi kureba utuvideo nta kibazo. Ubwo umudamu hise agenda ajya kureba umukozi we ibyarimo ndetse anamuhereza telefone ye. Agiye kumureba noneho sasa umukozi yari yibere kuri game ari gukina. Undebere ndetse nyirabuja yaraje amusanga ahangaha ati Nura uri gukora iki? Banza umbwire. Ndetse Nura ati mabuja okay ndi gukina umukino. Rwose muri telefone yawe hari mu mukino mwiza nakunze niwo nari ndi gukina. Oh sorry umbabare rwose niba natindanye telefone yawe. None se umukino uri gukina izina ryawe ni irihe? Banza umbwire izina ry'umukino uri gukina. Umudamu niko yarabajije umukozi we ati okay umukino ndi kureba ndi gukina nuhera. Aritegereza neza ati uzi umukino ndi gukina ndakeka ari Amazon game. Uyu mukozi we nakasa mutwe ngo Amazon game kuko mani ishobora byose. Kumbe bya SMS byose babonaga byaturukaga muri telefone bitewe n'umukino uyu mukozi wabo yarari gukina. Ati ndetse n'uyu mudamu atangira abwira umugabo we ati sheri ngaho reba pe ngaho mbwira kanseri nga rwose ibi bintu ndikunda rwose iki gikozi cyacu ibintu cyakoze nukuri rwose cyakabishe cyane kandi nakibwiye ngo nikicokoreze telefone. Kumbe uyu mukozi yaragiye yinjira banki ya Amazon atangira kugenda akora ibintu mbese binyuranye kigira ngo ni imikino. Ndetse uyu mugabo n'umugore bitegereje uyu mukozi babona yuko rwose arwaye mu mutwe bati rwose uyu ngo ntabwo ari buzima sinzi uko bimeze rwose ntabwo ibingibi twakomeza kubyihanganira. Uriya mukozi agomba kutuvira mu rugo ntabwo ibingibi byabaho. Sasa bari kurika bagiye mu cyumba batangira kureba ibintu bitandukanye uyu mukozi yari yakoze. Undebere rwose ni umukozi w'umunyamafuti. Hari abakozi koko batugutesha umutwe umukozi akagutesha umutwe ikibazo mbese uti ibintu ndi kubona ni ibiki byagenze gute. Umugabo arangije araza ahangaha ati ndebere rwose nk'ibintu biba biri ahangaha koko nk'ibi bintu biba byageze hano gute. Umugabo arangije rwose araza arabifata ndetse ari nako uyu mudamu akomeza kwitegereza umukozi we atari ko Nura uri muzima cyangwa uri umupfu? Warapfuye basi tuzabimenye ko turi kubona rwose ibintu ukora umunsi ku munsi biteye agahinda. Umukozi abura ukuntu abigenza atangira kureba hirya ati mabuja nyine sorry mbabarira. Ariko uyu mudamu akomeza kwitegereza uyu mukozi abone ko uyu mukozi abashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe. Atariko nanone mabuja washyiramo n'imiyaga sorry n'ukuri pe byari imikino n'ukuri pe byari imikino rwose biriya bintu ntabwo nabigambiriye. Ariko hari igihe umukozi agutera umujinya ukumva sinzi ukuntu wabaye. Gusa uyu mudamu arangije rwose ahita ahamagara umugabo we ati baby uracyari aho ngaho? Sheri kutari kumva kutari kunyitaba byagenze gute? Ndetse uyu mugabo hari ibyo ari kureba ahangaha n'ibikarito bibiri byabiri ahangaha. Sasa amaze kubifata hise abijyana ajya gupfundura ibintu yari arimo. Undebere rwose ni ibintu uyu mukozi yari yarabitsemo kandi wagira ngo ni imari ya danje iri ahangaha. Ariko ibintu uyu mukozi yari yashyizemo byo biteye ubwoba biteye n'agahinda. Amasupani undebere rwose yagiye abisasira ahantu heza utunyundo turonovisi supani byandi by'ibikoresho byose by'imodoka. Undebere rwose aragije arabigenda arabibika ashyira hariya ku buryo rwose wagira ngo ni imari ya danje. Kumbe ibi byose ni uyu mukozi. Mbega umukozi w'ikigoryi. Tuze guhura mu kandi gakuru nizeye ko aka gakuru kabaryoheye. Ibyo umukozi birangiye gutya tuze gura mu kanya. Ndabakunda cyane. Imana ibarinde. Ciao ciao.